gukora ingendo hamwe mbese gutembera bishobora kuba kimwe mu bintu bihambaye byongera urukundo mu mubano wari wo wose yaba ari hagati y'abakundana inshuti cyangwa se nyine nabo mu buryango urya gutembera hamwe bitanga amahirwe adasanzwe yo gusura ahantu hashya kuvumbura umuco utandukanye ndetse no gukora ibikorwa bishya byose bifasha gukomeza ubusabane hagati y'abantu batandukanye ibi bikorwa bisangiwe bigira uruhare runini cyane mu gusobanukirwa ndetse no kongera itumanaho ryimbitse ndetse no gutegura imibereho myiza y'igihe kirekire ndabasuje kandi bayikaze mu kiganiro cyacu Ruganzi ni ikiganiro mukurikirana hano kuri M250 TV tukagaruka ku bintu bijye bitandukanye bijyanye n'urukundo ndetse n'imibanire uno munsi wa none tugiye kurebera hamwe ibyiza byo gutembera hamwe inama zo kwiyungura muri iki gikorwa ndetse n'ingaruka nziza izi ngendo zigira ku mubano uwari wose cyane cyane w'urukundo yo kusanyije kandi ugiye kubibagizaho ndi muhire psychologist bahayikaz reka turebere hamwe ibyiza byo gutembera hamwe nk'abakundana gukomeza umubano ni ikintu cy'ingenzi cyane kiboneka kubera ino ngingo gutembera hamwe bituma abantu bamarana umwanya mwiza nta nsanganya cyangwa se ibibazo byo mu buzima bwa buri munsi ibingibi rero bituma haba umwanya wo guhuza ndetse no kuba ku mubano ukomeye ahantu hose mwaba muri cyangwa se nyine igikorwa mwaba mukora nko guhiga inzira zikoranye cyangwa se nyine kureba izuba rirenga ku nyanja ndetse yewe no kuba mwareba ibikorwa nyaburanga ibingibi byose mbese ibi bikorwa bisangiwe bikora urwibutso rudasanzwe ndetse rudashira ruzahora rushimangira umubano wanyu kunoza itumanaho na kandi kamaro gutembera kenshi bisaba igenamigambi gufata ibyemezo ndetse no gushakira hamwe ibisubizo byose rero bikagira uruhare rukomeye cyane mu kunoza itumanaho cyangwa se communication abakundana cyangwa inshuti biga kugerageza ibikenewe ndetse n'ibyifuzo byabo gushyiraho gahunda ndetse no gukemura amakimbirane uburyo rero bwo kunoza itumanaho butanga impinduka nziza mu mubano ndetse no mu buzima busanzwe kugirirana icyizere ndetse no gukorera hamwe nayo n'indi nyungu ituruka mu gutemberana icyizere n'ubufatanye ni bimwe mu bintu by'ingenzi cyane by'umubano mwiza gutemberana bisaba kwizerana kuba hamwe ndetse no kwizerana mu mutekano kuganira rero ku bibazo ndetse no guhura n'ibyiza hamwe birushaho gushimangira umubano bikarushaho kandi no kwerekana imbaraga z'ubufatanye hagati yanyu akandi kamaro ni uguteza imbere umuntu ku giti cye burya ibikorwa bishya bikunze kuvana umuntu mu mwanya wo kwitekerezaho bikagira uruhare rukomeye cyane mu kumuteza imbere gutemberana bituma abakundana bafashanya mu gihe baba bahuye n'ibibazo cyangwa se nyine mu kwinjira mu biganiro bishya ndetse no mu gukora ibikorwa bisaba ubutwari uku kunganirana rero mu mbaraga n'ibitekerezo bikomeza kongera ubukana bw'urukundo mu mubano wabo kubaka urwibutso rwihariye nako n'akandi kamaro gaturuka muri iki gikorwa cyo gutemberana urwibutso rusangiwe mu ngendo zo gutemberana ruba nk'ibitabo by'inkuru nziza bashobora kuzajya basubiramo ndetse yewe bakongera kubaho izi ngendo zisangiwe zongera umubano bigatanga ubwumvikane ndetse no kwishimira ibihe bigoye ushobora kuba wibajije utese ni gute ibi bintu twabishimangira tukajya tubikorana n'abantu dukunda hari inama zitandukanye zo gushimangira urugendo rwo gutemberana gushyira hamwe mu igenamigambi ni intwaro ya mbere izabafasha gufatanya mu gutegura urugendo bituma buri wese yishimira ibyo mu bwisanzure bwe kandi birinda kutumvikana ubu buryo bw'ubufatanye butuma urugendo ruhinduka intangarugero kandi rushimishije kwigira ku mpinduka nayo n'indi ntwari izabafasha kubigeraho urugendo rushobora kuba rutunguranye bityo si buri gihe byose bigenda uko byateguwe kugira ubushobozi rero bwo guhindura ibintu ndetse no gufata ibyemezo bishya biza kubafasha kwihanganira amakimbirane uburyo butuma umubano ubasha gukomera kubaka umwanya wa buri wese nacyo ni ikindi kintu cy'ingenzi nubwo kumarana igihe ari ingenzi cyane hari igihe umuntu aba akeneye igihe cye cya wenyine cyo kwitekerezaho
kubahana rero ndetse no guhana umwanya utandukanye bituma ubuzima bukomeza kuba bwiza hagati yanyu mwembi. Kugirana itumanaho ryuzuye nayo n'indi ntwaro y'ingenzi ndetse ikomeye, kuvuga mu buryo buzira uburyarya ndetse ni ingenzi cyane muri uru rugendo rwo gutemberana. Muganire ku byifuzo, ubushobozi ndetse n'ibindi bibazo bitandukanye mbere yo gutangira urugendo cyangwa se nyine mukirurimo. Kubikemura hakiri kare bituma urugendo rugenda neza. Kwiyemeza gushakisha ibyo mutamenyereye n'ingingo y'ingenzi mukeneye cyane muri iki gikorwa cyo gutemberana. Gukora urugendo ni ugutera intambwe nshya mu byiza ndetse n'ibyo mutamenyereye. Ufata umwanya wo gushakisha ibyo mutamenyereye hamwe ndetse n'ahantu mutamenyereye aba ariho mujya, cyane cyane birimo nko gusangira ibyapande bateguye hamwe ndetse no kujya ahantu hashya. Ibi ngibi bizabazanira impinduka ndetse n'ibyishimo byuzuye mu mubano wanyu. Gukora runo rugendo rwo gutemberana bigira ingaruka nziza mu mubano, harimo gukomera mu busabane. Ibihe bisangiwe n'ibibazo mu rugendo bishobora gukomeza umubano mu buryo bwimbitse kandi biganisha ku mibanire y'urukundo rwimbitse ndetse rukomeye cyane. Ubusabane bukomoka muri iyi mibanire bugira uruhare runini cyane mu kwiyongera ndetse no gusabana mu buryo bwimbitse. Gushimangira ubumwe ndetse no kwizerana ni ikindi kintu kivuka binyuze muri ibi bikorwa. Kugendera hamwe mu ngendo zo gutemberana bishobora kugaragaza ubuzima bushya ku mubano. Kubasha rero kugenda ndetse no kugira amahitamo meza bigira uruhare runini cyane mu guhindura umubano. Kugira inzozi nshya nayo n'indi nyungu ikomoka muri ibi bikorwa. Kunyura ahantu hashya ndetse no kugendana bishobora kuba ikimenyetso gitanga umubano w'imishinga mishya y'ejo hazaza. Kubasha rero kugendera hamwe ndetse no kugirana ibiganiro byimbitse bigira uruhare runini cyane mu mubano urambye. Demokana ku musoso, ibikorwa bisangiwe mu rugendo rwo gutembera bitanga uburyo bukomeye cyane bwo kwiyungura ndetse no gushimangira umubano. Kubaha umwanya wa buri wese ndetse no gushyiraho gahunda ni uburyo bwo kugira ngo ubuzima bugende neza, bityo ibi byose byinjira mu ruhando rwo kuganira ndetse no gusobanukirwa ibyo mwagezeho ubundi urukundo rugakomeza kuganza. Iki ni ikiganiro Ruganzi, ni ikiganiro tubagezaho byinshi bijyanye n'umubano cyangwa se nyine urukundo ndetse n'imibanire. Nimba kino wagikunze kora like, kora subscribe kandi niba utarayikora kugira ngo tujye tubana ku biganiro bitandukanye tubagezaho hano kuri M250 TV. Ujye uhita ubibona tukibishyiraho byaba bijyanye n'ubuzima bw'umutwe cyangwa se imibanire nyine muri rusange. Ufite igitekerezo, inyunganizi cyangwa ikibazo cyangwa se yewe icyo wumva twazaganiraho ubutaha, twandikire muri comment. Ndabibutsa ko kandi tubahuza n'inzobere byaba mu by'ubuzima bwo mu mutwe cyangwa se nyine mu mibanire. Ubaye ukeneye kugira uwo mufukana, uvugana n'inzobere nyine, twandikire cyangwa se uduhamagara unyuze kuri adresse tuba twahizaho umunsi, tuzagufasha. Njye wabakusanyirije ibi ngibi kandi wanabibagezagaho. Ndi Muhire, psychologist. Nawe utamukindi kiganiro.